none se uyu mwenda se bigenze bite? Murakoze batanzi nitwa Umuhoza Sharoni ko mizi na Igasogi uje kuva mu ikipe itera agahinda nkaba naje mu ikipe y'amahoro itsinda ibikombe mu buzima busanzwe. Rayon Sports nayifanye igihe kinini cyane ariko nta gihe na kimwe nigeze mbonamo ibyishimo, byari agahinda, byari akababaro. N'abakinyi beza n'abakinyi bakomeye, igisigaye ni ukujya gute, ni ukuyadapta, kumenyera n'abagenzi babo, no kumenyera klima yano, no kumenyera hano mu Rwanda bakamenyera. Naho ubundi navuga ko APR yakoze recruitment nziza, mbonye ifite abakinyi benshi, biraza gusaba ko bamwe baza gushaka umwanya ahandi. Ndumva bamwe ngo bashobora kuba bamaze no kugenda abafrodwaye n'abandi ko uyu munsi nababonye. Biraza gusaba agatuza ukumva yuko umwara baragutsinda kubera ikize. Ibi ngibi muri Tanzania bimaze gushira. Ikipe muri Tanzania kira n'abaro gusanga abaro no bafite complex. Tanzania ubwo ko gukina match byakabaye byiza bagakina izo match cyane cyane zo n'amakipe yo mu majyaruguru. The Choice Live. Ibihe byiza abakunzi ba The Choice Live, nkuko mumaze kubimenyera, narabibabwiye ko nyine pre-season yaratangiye, amakipe yatangiye imyiteguro yo kwitegura sezo 2025-2026. Uyu munsi turi Ishyorongi, Ikirenga Stadium, ni stade aho APR ikorera imyitozo. Twaje kuri umukino wa APR FC na ekipe ya Gorilla, n'umukino wa gishuti. Ubu tuvugana half time irarangiye, ni 3-2. Urumva ko nyine match iri kugenda kabisa. Rero ndi kwigendera, nitemberera, nizengurukira, ngire gutya ngwe kumufana nsanzwe menyereye ko afana ekipe ya Rayon Sports. Ubushize twabonye aka video ari kurira, mbona yambaye umwenda wa Club Giant. Ndavuga kamuganirize, umeze neza? Meze neza. Babarurire bari hano uramugaba kubone neza kabisa, kurya abanyarwanda bakubona. Umeze neza? Meze neza. None se uyu mwenda se bigenze bite? Murakoze batanzi nitwa Umuhoza Sharoni ko mizi na Igasogi uje kuva mu ikipe itera agahinda nkaba naje mu ikipe y'amahoro itsinda ibikombe mu buzima busanzwe. Rayon Sports nayifanye igihe kinini cyane ariko nta gihe na kimwe nigeze mbonamo ibyishimo, byari agahinda, byari akababaro ku bantu bose. Rero ndacyari umwana, imyaka yanjye 16, ntago ndi umwana wo kwicwa n'agahinda. Naje mu ikipe itanga ibikombe, ikipe y'umunezero, banyakiriye neza, banguriye jezi, bamaye ibintu byose. Ndabashimiye cyane kandi abakunda ikipe yanjye, nzakomeza nyikunde nitaye ku banshi intege n'ibyo bambwira byose, nzakomeza nyikunde kandi ndababwira yuko ntazateshuka ku nshingano zo kuyifana kandi nzayikunda cyane nitaye ku byo bambwira, nkurikije urukundo nyifitiye kandi nje naho nzakomereza. Ubu ngubu nyine uri tayari sezitaha, ntihazagira umuntu ujya kubonamo ngo ubururu ngo umweru. Ubu wadesize gahunda ni Club Giant. Ni Club Giant. Okay, igiye gutangira pre-season, baraza kubona wenda no video. Nubuhe butumwa noneho sasa, cyangwa se ni icyo ushaka gusaba ekipe ya APR muri rusange nk'umuntu uvuye ahantu aje gushaka ibyishimo ahandi? Nshaka gusaba ikipe ya APR, ndashimira abayobozi banyakiriye, ndashimira n'umuyobozi w'igihugu Perezida Paul Kagame ashinze ikipe nyuma yo kwaba intambara. Ndamushimira cyane, ibyo yakoze ni byiza. Nkashimira n'abanyarwanda muri rusange bagiye kumbona muri uyu mwambaro, bari barabinsabye, abenshi babinsabaga, ndabikoze nk'uko babishakaga, bishime. Ikindi kintu nsabe ino ekipe ya APR nuko nzayiba hafi, uwo nzitabaza azamfashe mu gihe cya nyacyo, nanjye icyo imbaraga zanjye nzazitera abakinyi, bahe morali, bakine bafite morali. Urakoze cyane. Murakoze cyane. Moi, j'ai instauré un autre système, là où l'équipe doit avoir une attaque placée, à commencer par la défense, et un bon milieu de terrain qui va jouer, qui alterne entre la récupération et qui fait la transition offensive. Donc voilà, on est en deuxième mi-temps parce que l'équipe a joué mi-temps. Donc c'est très tôt pour juger l'équipe. Mais j'ai trouvé beaucoup de qualités individuelles qui peuvent donner dans exactement 3-4 semaines le schéma tactique. Le schéma tactique est ce qu'on cherche nous, la collectivité. Merci beaucoup. Ok, pas de problème. Je vous promets homogène, efficace dans le championnat national et international. Parce qu'il y a beaucoup de qualités. On a vu, vous avez une grande équipe, donc très nombreuse. Est-ce que vous comptez
rester avec ces gens ou vous allez donner d'autres joueurs la possibilité d'aller chercher d'ailleurs un temps de jeu? Oui, pour moi, ces matchs sont tous des tests. Bon, il y a des jeunes joueurs qui vont avoir besoin de participer plus, d'avoir plus de temps de jeu. On peut les prêter, mais on va les surveiller, on va même garder leur salaire. Et les prêter à des clubs et on va les suivre pour qu'ils reviennent à leur club. Parce qu'on ne peut pas avoir une trentaine de joueurs, c'est impossible. Donc on est en train de trouver les joueurs qui sont prêts. Et les jours qui ne sont pas prêts, il se peut qu'on les garde. Et on travaillera avec et quelques jeunes joueurs qu'on va les prêter. Mais ils sont tous bons, tous motivés pour jouer à la paire. Et qui d'entre tous les joueurs ne rêvent pas de jouer à la paire? Donc voilà, ils vont garder l'amour de la paire, la licence à la paire, mais on peut les prêter ailleurs pour qu'ils aient plus de temps de jeu. On a vu le nouveau là, le Burkinabé, le Ivoirien. Comment tu as vu ça, leur niveau Vous savez, les deux joueurs, avec la collaboration du président, on est en train aux vacances. Il m'a envoyé on a supervisé beaucoup de joueurs et le choix était avec le staff, on était sur ces 2 joueurs. Donc je les ai suivis depuis l'année dernière. Donc c'est pas qu'ils sont venus comme ça. Parce que nous, d'ailleurs, l'Ivoire a déjà joué au Maroc, je connais. Et le Burkina Faso, les jeunes, c'est le seul local qui joue en équipe professionnelle. Donc je le connais à travers Dio, le capitaine d'équipe de l'équipe nationale de Burkina Faso. Donc il y avait une collaboration entre moi et le général Dio pour choisir les joueurs qui peuvent donner un plus au club. Ils ne sont pas venus par hasard, mais en fonction du système qu'on va employer et jouer, et en fonction des manques de l'équipe, on a cherché ces joueurs. Coach, si tu regardes ce groupe-là, après toujours, leur objectif c'est atteindre le phase des poules. Ouais. Est-ce que ça sera possible? Vous savez, moi j'ai beaucoup d'expérience en Coupe d'Afrique. J'ai même gagné la Coupe d'Afrique en 1993, 12-13 avec le Wydad de Casablanca. Et en 2022, 21-22 avec le Difa Hassani El Jadidi, avec une équipe très très jeune. Que j'ai intégré en équipe A, on est allé aux phases de groupe. On a même éliminé Vita Club chez eux. On a éliminé pas mal de clubs. Donc le football, c'est le travail, c'est l'expérience, c'est la motivation, c'est surtout la confiance en soi. Donc on va essayer, Inch'Allah, pourquoi pas. C'est un défi personnel. Qu'on créera la surprise, pourquoi pas. C'est parce que la Coupe d'Afrique, c'est l'analyse des matchs, les matchs locaux et les matchs à l'extérieur. Et les joueurs, ils sont très intelligents, ils captent vite. Donc on va, pourquoi pas ne pas chercher pour la première fois, la paire peut se qualifier, pourquoi pas. Merci beaucoup. Ok, merci. Yego ni umukino wa gishuti wari wahuje ekipe ya Gorilla na APR FC wabereye hano Shyorongi nkuko twabibabwiye mbere. Ubu rero umukino urangiye ibitego 2-2 baranganyije bombi. Uyu turi kumwe ni umunyamakuru Sidike Nsengiyumva musanzwe mumuzi umunyamakuru wa BNB. Umwe navuga ko mu banyamakuru b'abasiniya dukunda twubaha nago nareka kubikubwira ko ndase ego waba waratinze nukuvuga ngo nagize chance zo kubikubwira nyikubona byangora. So rero tugize amahirwe yemera kutuvugisha akanya gato. Sidike ni umukino wabonye gutembeye yuko wenda nakubaza n'imyiteguro y'ama equipe yacu muri rusange. Ya ni urakoze cyane Sylvie, ni imikino ya entraînement, ni imikino yo kwipima. Urabona peri maze hafi iminsi 15 itangiye imyitozo, maze kureba imikino yabo ibiri sofa, navuga ko nibwo bagitangira. Ni imikino entraînement burya abakinnyi bavuye muri vacances, miskre cyangwa urabona ko imitsi bitarongera kujya muri ritme. So navuga ko ni imikino mbonye APR nk'ikipe n'ubundi isanzwe ikomeye, nk'imikino isanzwe ikomeye kuri APR. Navuga ko nafata ko ikiri nko muri phase ya preparation, baracyari kare, wenda ntago byinshi byari twabibona, ariko sofa navuga ko nakunze cyane igice cya mbere bakinye na Gasogi. Igice cya mbere bakinye na Gasogi cyari igice cya mbere cyiza, ibitego 3. Nyuma umutoza aza gukora impinduka mu gice cya kabiri. Wabonaga igice cya mbere pressing, bagerayo baratera mu izamu, barashota, barareba, barabonana. Ubona musore Dao. Iki gice uyu munsi kuri match ya Gorilla nabyo byari byiza, ariko wabona ko harimo utudeshe. Navuga ati se baba barakoresheje imbaraga nyinshi ku mukino wa Gasogi ku cyumweru, nabyo urashoka kuko umutoza yahinduye abakinyi 2 gusa muri ya squad yari yakinye kwaya. So urumva ko nakano k'umunaniro karashoboka kuba kaza. Naho ubundi nabifata nkuko haracyari kare,
ni match d'entraînement ni match de préparation kuri APR ariko ubona ko bitanga icyizere kuko bafite abakinnyi benshi bakomeye. Yego abantu benshi navuga ngo muri pre-season nibwo bareba bakavuga ngo equipe yaguze umukinnyi mwiza cyangwa se wenda yari ibeshye. Ku giti cyawe niba warabonye kuri match ya Gasogi no kuri Gorilla wababonye Memer Dao na Rutahizamu Togwi abantu twavuga ko bari kubashyira kuri pressure guhita bakonfirma cyangwa babihanganyeho gato haracyari akazi imbere ko gukora. Ngewe ko nababonye ni Valère Sire. Yewe umukinnyi mubwiye ngo ni Valère Sire nuko aba ari umukinnyi mwiza. N'abakinnyi beza. Pe naramubonye Dao uburyo akina aza gusaba imipira, tambaza imipira, bonane na bagenzi be naravuze turana umukinnyi. Uranabibona no ku mubiri we n'umugeni ubona ko umukinnyi. So navuga ati ikiba gisigaye na adaptation. Nukumenyera. Avuye wa muri Burkina Faso nibwo bwa mbere yasohoka. Burkina Faso ikirere harashyuha kurusha hano mu Rwanda. Ntago bakinira kuri tapis synthétique nkuko twe dukinira kuri tapis synthétique. Ibyo byose ni ibyo agomba kumenyera. Gukina saa 9 wabo ni bakina mu maraya masako abashyushye cyane. Icyo ni kimwe. Kuri Rutahizamu Togwi. Rutahizamu ni ibitego. Umukino wa mbere igitego. N'uyu munsi rwo atatsinze ariko ubona engagement travail. Ikintu namubonye kuri we nabonye kuva ku cyumweru urabona ko yaramaze igihe adakina. Birashoboka ko agomba kumenyera. Cyane kabiri icya gatatu. Rutahizamu agomba kumenya na bagenzi be. Nyirango yingi ni nk'icyumweru akoze imyitozo. Irife ko Gilbert amenya déplacements. Irife ke Watara mumenya. Ruboneka umuri inyuma. Abo baramte bamumenya, bakamenyerana bakamumenya. Navuga ko mu mikino ibiri mbabonye n'abakinyi beza, abakinyi bakomeye, kimenye yumva nibyo baba baratanzweho ni byinshi. Ntago hapera gutanga ku amafaranga nkango uri umukinnyi woroheje. Gusa haracyari kare, match ya kabiri bafite izindi match bagomba gukina, umutoza nibyo yamukanya yambwiraga bagomba gukora match nyinshi kugira ngo abashe kuzakuramo equipe. Ariko uko nababonye ngiye bano bakinyi b'ikipe ya APR n'abakinyi beza n'abakinyi bakomeye. Igisigaye nuko ujya gute nuko yadapta kumenyana n'abagenzi babo no kumenyera klima yano no kumenyera hano mu Rwanda bakamenyera naho ubundi navuga ko APR yakoze recruitment nziza. Ego izo ngizo tuzireke aba bana b'abanyarwanda twabonye Iraguha Haji twaramubonye no kuri match ya Gasogi uyu munsi twabonye Ngabo Nziza Pacifique na match y'ubushize twayibonye ubona ko banafite leta iri hejuru abantu bari kugenda bagira icyizere ariko nanone kakadute ko kuvuga ko nimero 6 na nimero ya mbere muri APR mwizamu naho ngo wasa nkaho nta competition irimo wowe ku giti cyawe mwizamu no kuri gatandatu ya APR. Mu by'ukuri APR navuga ko ikeneye gukora akazi kenshi mwizamu. Nibyo n'abakinyi bato beza bakiri bato Adolphe na Pierre ariko APR aho ikina urwego ikinaho navuga ko ikenera abazamu bafite experience. Nibyo uyu munsi yabagira icyizere. Nk'uyu mukino mbonye Adolphe akoza amaherere. Urumva kuri umukinnyi uri mushya ugakora amaherere nkariya ese message ubahaye umutoza ni iyi. Ibyo urumva ko ni question mark. Kuri Pierre afite experience ariko APR Sylvie ni APR iguze bano bakinisha kugira mu matsinda ya Champions League. So kugira mu matsinda ya Champions League birasaba rimwe na rimwe abakinyi bakomeye nkuko yazanye Rutahizamu Togwi nkuko tubonye no musore Dao. Je numva igihe nako cyari cyarangira ise APR yakongera igasubiza amaso ukavuga ati se irizamu twakongera tukariranforsa. Ibyo cyo nicyo kintu cyo kwibaza. Naho mu Rwanda muri championnat Pierre yakina. Ariko ku rwego APR ishaka gukina. Kuri objectif APR ifite. Ese byashoboka ko yakongera mu ndi muzamu wa experience. Ibyo navuga ko ku buyobozi nahabo match mbi ya mbere Dolphe agize se byahindura ibitekerezo kuri bo adono. Ariko ni igice gikomeye uyu munsi football moderne, football ahigeze turimo turabona akaboko k'abazamu. Turimo turabona aho umuzamu akura equipe akayigeza. Umuzamu aragumisha equipe mu mukino ariko birashoboka ko umuzamu akura equipe mu mukino bikaba biranangiye nk'ibyo tubonye. So gusa wenda ntago byari byarenga aracyari kare ni shwa bakoze na mahitamo ku buyobozi kubatereka tugirira icyizere aba basore bato b'abanyarwanda turebe icyo bagira. Gusa ni shwa iri riske kuko kubera objectif equipe ifite. Icyo kimwe kuri Pasi ni warumbajije Pasi nago aje ari umutitireri nawe nkeka ko nda muri negotiation yajyanye n'ubuyobozi barabizi naga ari umutitireri uko tubyumva. SSC Kiganda ameze gute nago turamubona muri no mikino sinzi ikibazo afite nibagiye no kukibaza umutoza. Dauda ni umukinyi uhari ariko ubona ko Dauda akeneye confiance urabona ko kubera ko utakina na sezo ishize ubona ko ari ukuntu yitakarije icyizere. Ibyo rero navuga ko ubu haje umutoza mushya nahe amaze kumushyiramo imikino ibiri asimbura
nahe nawe ubwe wo kuba yakireka umutoza mu kanya namwiye ngo ngomba guha bose amahirwe nkazareba ushoboye aba ariyo dukomezanya na Dauda nk'umukinnyi mwiza navuga ko Fokwe agomba kwizamurira icyizere kugira ngo umutoza uyu ngubu ni umutoza mushya arazaga amahirwe wamwiyeretse ni uvuga ngo ni Dauda mva muri Ghana natanzwe ibi ashobora gushyira hanze agabona pass mu mikino 2 pass abanjemo birashoboka ko no muri championnat byakomeza gusa navuga ko kuri pasi uwareba nabo yamutwara umwanya kuko ni umukinnyi mwiza nabyo tugomba guha credit bana basore b'abanyarwanda gusa nawe gukora ino transfer kuva muri police akaza muri AP arabizwe ni competition ariko mu mikino birakinnye neza mbonye umukinnyi wakinaga imbere ya defense mbonye umukinnyi watumaga defense oro umupira arahereza abagenzi be ariko arabizwe afite competition afite Dauda afite Sekiganda abo nabakinnyi batatu ngo navuga ko wenda uyu munsi yabari show ya gatatu ariko bidakuraho ko nubwo umutoza ari mushya ushobora kuba show ya mbere ntago ndamubona Sekiganda ariko yo wumvisha APR byamutanzeho n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu ya Uganda ushobora kuvuga ati ejo zazari ari titire gusa byose birasaba gukora muri make APR nibyo nabazaga n'uyu mutoza birasaba ko akora icyo bita tranche nukuvuga gufata icyemezo ni bande bo kubanzamo abanje 11 naba afite abakinnyi benshi groupe nini kandi bakomeye beza nawe yabivuze ati mfite groupe nini kandi ikomeye icyo nicyo kintu gikomeye ni bande mwizamu ni Pierre muri Central ni Swane cyangwa ni Clement ni Yunuso mu mpande ninde uyu munsi ari competition twayibonye ni Gilbert haje Ombarenga kuri gatatu nuko nguko Claude ariyo na Bugingo nuko mbona arimo kirinyuranye foko kibugingo agabanye kinyuranyo hagati mu kibuga ni ibindi hano hazarya umugabo hano nagatuza akandi kazafite ni imbere mu bakinyi batatu b'imbere ni Gilbert ni Omedi ni Watara ni Hakimu ninde ni Haji urumva abantu byose bizasaba umutoza hano gutranche bivuga gufata icyemezo ninde ni uzamwiyereka navuga ko nubwo bwa mbere naganira nawe numvisha no mugabo ufite experience wenda avec nizi matches boro azagenda agira icyo akuramo ariko APR ifite abakinyi benshi biraza gusaba ko bamwe baza gushaka umwanya ahandi ndumva bamwe ngo bashobora kuba bamaze no kugenda abafrodwaye n'abandi ko uyu munsi nababonye biraza gusaba gatuza barampte bazakinaye afite nimero 10 enye hari Lamine Ba top scorer wiwe ubushize na muri ba top scorer ku 10 akagira Lamtu wazamu irwego bigaragarira abantu bose ukamuha Memerda umeze kuriya afite nibizi Ramazan abo bantu kugira ngo aba bantu bizasaba agatuza bizasaba umwitozo kuri APR navuga ko APR itarwaye n'andi ma equipe kurebana na condition z'ubuzima babamo bazaba bari mu buzima bwiza na kibazo cy'imyembere uyisigaye nakazi ka buri mukinnyi yazakora ndetse n'amahitamo y'umutoza bigenanye na system akina ngo niyo mukinnyi uzaramba muri APR cyangwa uzabona mu mwanya dusoza kugira ngo nkure kugende APR FC imikino mpuzamahanga irakenewe cyangwa uko nguko bari gukina bagishuti ni ngombwa nuva ko hari match ya Zamu bategura ariko ku bushobozi bwa APR yagakwiye gukora precision ikagenda kubera icyo udashobora kuvana ukajya mu Misiri amakipe mu Misiri ariyo arimo arakina kuki udashobora kuvana ukajya muri Tunisia kuki utavana utavajya utegereza ko usanga bategereje ko ngiye numva ko bategereje ko bakina match nyinshi harimo n'ama match akomeye amakipe y'Abarabu kuko muri Champions League round ya mbere ukina nawo uri hafi ushobora gutombora Tanzania ushobora gutombora muri Ethiopia ariko round ya kabiri bya bigugu byo mu Misiri bya bigugu byo muri Maroc bitabiza ariko uburyo wakinnye nabo kuko dukunda kugira complex twebwe dufite uruhu rwirabura gukina n'abaro kumva ugize complex ukumva yuko umwara baragutsinda kubera ikize ibi ngibi muri Tanzania imaze gushira kipe muri Tanzania kina n'abaro gusanga abaro no bafite complex Tanzania gukora ko gukina match byakabaye byiza bagakina izo match cyane zo n'amakipe yo mu majyaruguru ariko bitabonetse koko turi mu bihe bigoye hari cyane urumva izaba mu kwezi k'umunani ari ibihugu bifite bizaza muri cyane umva amakipe yabo ntaratangira imyitozo ubwo urumva nabyo biba bisaba amayiri menshi no kwicara ku buyobozi bakareba icyakorwa bakabona nk'izo match nke ya mpuzamahanga zatuma ino groupe itangira gutegura Champions League mu kwezi kwa 9
urakoze cyane ndabashimira. urakoze cyane nawe wayibonye gute? Nayibonye neza ariko nanjye ndabona ko nyine harimo utudeshe sometime hari tugomba guhinduramo gato. Aracyari kare match ya kabiri. Aracyari kare twizere ko wenda bizaba byakosotse. Asante sana. Urakoze cyane. Alright, uyu rero twari turi kumwe ni Sidike, mwumvisha ubusobanuro duhaye, mwumvisha ukuntu asobanuye match y'uyu munsi. Ntacyo narenzaho, mu by'ukuri byinshi turabibona kimwe. Equipe ya APR ahantu ubona ko hatarajyamo ingufu cyangwa se wenda hatari competition iri ku rwego rwo hejuru ni mwizamu. Urabona ko difference hagati ya Adolphe na Pierre ni nini cyane. Niba harimo ko wenda Adolphe yakinnye imikino mike muri saison yashize agira n'ikibazo cy'imvune, biramusaba kugaruka, biramusaba kuri kavaringa cyane kugira ngo arebe niba koko bizakunda kahangana na Pierre. Nanone ukongera ukibaza, yego ni umukinnyi mwiza ni Pierre ariko ntago ari saison ya mbere muri APR. Iyi ni saison yatungira ngo niba atari iya kane. Iyo mikino mpuzamahanga yarayikinnye. Twamubonye gute? Byari bikwiriye koko equipe ya APR yashaka umuzamu w'umunyamahanga wenda ushobora kuza gutanga competition muri bana b'abanyarwanda. Ese mu gihe baba bagumye gutya wenda n'urugero Adolphe Pierre akaba yagira nk'ikibazo wenda bikaba ngombwa ko Adolphe amusimbura. Ese Adolphe ari tayari guheka equipe ya APR ikitwara neza mu mikino mpuzamahanga, kuko niho tuba tureba hano mu Rwanda umukinnyi wese APR agirira icyizere yakitwara neza, kuko ubushobozi bwo gukina ni Kigali barabufite pe. Icyo tureba ni ukuvana umupira w'u Rwanda hano nyine locale ukaba international. Ahandi wenda ni numero 6 tuzabaza twumve, batubwiye ko Sekiganda nawe ari gukora cyane, ari gukora imyitozo ku ruhande, nyine bigaragara ko nawe ari umuntu utegerejwe. Tumenye numero 6 y'Ubugande, Uganda Cranes ivuye muri Vipers, yakinnye ahantu hose ameze kuriya, ifite saving na kuriya, yatanga ibingana gute? Ufite na Dauda nawe yatanga ibingana gute? Hari na Pacifique w'umunyarwanda nawe umeze neza, batanga ibingana gute? Iyo myanya ibiri niyo ubona ko hakirimo akantu ko kujegajega, ko nyine ntago turamenya ninde wabatitirera aho hantu, ariko ibindi byose baba defenseur yaba mediane yaba bimbere bakina bataka, ibindi byose biri perfect. So tugiye kureba, biri kuvuga ko ku cyumweru bafite match awikro na Nigeria, tuzareba niba ari byo koko, na nyuma yaho hari indi mikino yindi izaba ihari, tuzababwira uko bimeze. Sinabano gusa na Rayon Sport tuzayisura nawe babwiye, n'andi ma equipe abenshi ntago baratangira gukora pre-season, aho bazitangiye tuzabandikira tubasabe niba ko basura byemewe, tujye tubasure tubabwire uko bimeze. Nge rero mwari muri kumwe ni Sylvie Sano kuri kamera, inshuti yanjye Izayi. Mukomeze kugira umugoroba mwiza, Imana ibarinde. The Choice Live.